Bakunzi ba MK Hero Show, uyu munsi reka tubereke ukuntu mwakwikorera videwo mukoresheje CapCut, mukazikora muguruka. Akenshi mujya mubona abantu bari kuguruka mukibaza uko bigenda, none uyu munsi nagira ngo mbibereke uko waguruka ukoresheje telefone yawe. Hari igihe ujya ubona ukuntu umuntu ari kuguruka akubwira ngo ari ku gataro, noneho reka nkwereke ukuntu nawe wabyikorera ukoresheje telefone yawe. Noneho urabona ko jyewe muri iyi videwo ukuntu nari ndi kuguruka rwose. Witegereze neza urebe muri iyi videwo neza cyane urebe nari ndi kuguruka, naje ndahagarara, maze guhagarara nzamura amaboko, tayari ubwo urabona ko ndi kuguruka rwose fresh, urabona ko nahise nigurukira neza cyane, uri kubibona. Noneho reka dusubire inyuma gatoya nawe kugira ngo ubashe kuba wakwikorera iyi videwo. Reka dusubire inyuma, uraza hano inyuma, ujye muri Play Store, ubundi uze udownloadingemo application yitwa CapCut. Ni ukwitonda neza ukitegereza kugira ngo hataza kugira akantu kagucika kugira ngo nawe ubashe kuba wabyikorera. CapCut. Ubundi uyidownloadinge, jyewe nari isanzwe nyifite, ubwo wowe ntago ndi buze kuba nakurindira, ubwo ngubwo urumva wowe ubikore vuba vuba kugira ngo tuze kugendana. Noneho jyewe kubera ko nari nyisanzwe nyifite, noneho reka twikomereze. Turaza duhite tuza hano muri application yacu ya CapCut, tuze dukuremo ya videwo yacu dutangire kugira ngo mubashe kuba mwagira. Noneho muraza hano kuri new project, uze ukirikeho ujye gushaka videwo yawe wateguye yo kuba washyiramo. Uze yenda jyewe nateguye iyi ngiyi, ndaza nyikoreho ndebe niba ariyo koko, gutegereza ikirodinga nkareba niba ariyo koko. Ndabona koko ya videwo yanjye ngiyi hano, noneho ndahita nyishyira muri CapCut yanjye. Urabona ko ni ngiyi, ndi kuyikina neza. Uri kubibona neza cyane ko ari ngiyi, ndi kubona ko nafotoye, naje ndafotora, nafotoye videwo ebyiri, Urabona nafotoye iya mbere, gufotora bisaba kuba telefone yawe wayishyize ahantu hatinyeganyeza kugira ngo bize gukunda neza, cyangwa wayihaye umuntu ayifashe ariko atinyeganyeza. Urabona ko naje jyewe aha ngaha, uri kubibona ko naje hano naje ndahagarara, ndambura amaboko, ndisumbukuruza. Ubundi mpita nza hano, mpita mfata hahandi nari mpagaze ndahafotora, mpafotora nzamura. Ni ukubyitegereza neza. Noneho turahita tuza duhite tuyikandaho imere gutya. Turahita tuza tuyikandeho imere gutya. Okay, noneho duhite tugaruka tuyizire, noneho tuze hano itangirira, tuze duhite tumanuka hano hasi, tumanuke hano hasi, tuze hano handitse duplicate. Okay, turi kugendana neza fresh ubu ngubu. Duhite dukandaho, urabona ko ya videwo zacu zibaye ebyiri, iyi n'iyi. Noneho turahita tuza dukirike kuri iyi ngiyi ya kabiri dushyizemo, iya kabiri dushyizemo tuyikirikeho imere gutya, imere uku. Noneho duhite tumanuka aha ngaha hasi, hano hasi handitse, hano hasi aha handitse overlay, noneho tuhakirikeho, urabona ko videwo zacu zibaye ebyiri, imwe igiye hasi indi igiye hejuru, sawa. Noneho duhite tuza dufate ya yindi ya kabiri dushyize munsi, tuyikurure tuyizane tuyireshyeshye n'iyi ngiyi. Okay, noneho reka nkuremo iki cyantuza kidakomeza kutuderanja, kino cya CapCut. Noneho urabona ko zibaye ebyiri zikina ibintu bimwe, uri kubibona zibaye ebyiri zikina ibintu bimwe, uri kubibona neza cyane, ni ibintu ebyiri zikina ibintu bimwe nta gihinduka. Noneho reka tuze kureba ukuntu turi buze kuba twaguruka mu kirere. Okay, turaza aha ngaha kuri hano natangiye kuzamurira amaboko, hano tangiye kwisumbukuruza, hano natangiye kwisimbukuruza, urabona ko amaboko aringaniye. Noneho duhite dukora kuri iyi ngiyi ya kabiri, iyi ngiyi, iyi ya kabiri, duhite tuyikoraho, noneho iyi irahita imera gutya. Turahita tuza hano handitse, hano handitse split. Okay, duhite tuza duhite tuhakora, urabona ko ihise yikatamo kabiri, ngiyi indi ngiyi. Noneho iyi ngiyi, iyi ntago tukiyikeneye, iyi ngiyi ntago tukiyikeneye, turahita tuyituza duhite twizizira aha ngaha, hano handitse delete, duhite tuyideletinga ivemo, ntago tukiyikeneye iyi ngiyi. Okay, noneho urabona ko hasigaye urabona ko n'ubundi nta kirahinduka rwose, itegereze neza urabona ko nta kirahinduka, sawa. Noneho turahita tuza hano, hano naje aha ngaha, ni ukubikora umuntu yitonze, aha naje ngira ndambura amaboko, ntangiye kurambura amaboko neza, aha ntangiye kurambura amaboko aringaniye neza, hano aha ngaha ntangiye kuyarambura aringaniye neza cyane rwose. Ubundi duhite tuyikirikaho kuri ya yindi yo hejuru ya original, duhite tuyigarukira hano handitse split, duhite dukirikaho, urabona ko ihise yikatamo kabiri. Turahita tuza twiyizire hano, tuze aka ngaka ka hano, sorry, aka. Turaza neza aha, duhite twongera duclicke hano kuri split, duhite tuhagera. Urabona ko ihise yikatamo kabiri. Okay, noneho turahita tuza, duhite tuza kuri aka ngaka twakase karimo hagati, turahita tuza tukavanemo, twikandira hano kuri delete, duhite tukavanamo, ntabwo kagikenewe. Okay, noneho turahita tuza aha ngaha, duclickeyo turebe ya videwo yacu, turebe ko hari ikintu cyahindutse. Uri kubibona ko naje ndambura amaboko, nze kurambura amaboko ndisimbukuruza, okay, nagiye. Uri kubona ko harimo hari akantu kari kugenda gahinduka. Sawa, noneho reka tuhite twigarukira hano kuri ya videwo ya kabiri yacu, iyi ngiyi iya kabiri yacu, duhite tuyiclickaho, duhite tumanuka hasi tuze hano handitse remove BG, duhite tuza duhite duclickaho, duhite tuza hano handitse auto remove. Turahita dutegereza gakeya kugira ngo aka kantu kivaneho. Urabona ko background yacu ivuyeho neza cyane. Noneho turahita tuza hano duplayinge, turahita tuza hano duplayinge turebe, dusubize inyuma gato turebe, duplayinge turebe niba hari icyahindutse. Naje ndahagarara, nzamura amaboko, okay, tayari urabona ko hari icyahindutse, nahagurutse, ariko ntago birazamo neza cyane. Urabona ko nahagurutse, ariko nubwo nagurutse, noneho reka twirebere ukuntu noneho twahita tuza kuguruka neza. Turahita tuza hano ahangaha kuri iyi ya kabiri yacu, turacyari kuri iyi ya kabiri yacu. Turaza hano, urabona natangiye kuguruka aha hano ndi kuguruka aha hano, okay, aha hano natangiye kuguruka. Noneho duhite duclickaho kuri iyi yacu, turahita tuza hano hejuru aha kuri aka kaboro kari hejuru, duhite tugakoraho. Twagakoraho turategereza gato background yacu ibanze iveho, noneho tubone kwikomereza urugendo rwacu, turebe ibyo twakoze ibyo ari byo byavuyemo. Okay, reka tuze dusubire inyuma gato turebe icyavuyemo. Tuze, reka turaza hano kuri aka hano kuri aka ubona gatukura, kano gatukura aka tugakoreho neza, duhite duza dufate ya foto yacu, tuze tuyizamure. Ni ukwitonda gato, iyo utitonze birapfa. Tuyizamure, okay, tuyiburishe. Reka noneho duplayinge turebe ibyavuyemo uko bimeze. Naje ndahagarara, aze guhagarara, tuzamura amaboko tuyisumbukuruza. Okay, urabona ko nta kirahinduka, nta kirahinduka. Reka turebe, kubera ko hari icyo tugitegereje. Reka turebe, dusubire hano ku ntuze yacu, tugarure ya foto yacu, tugarure ya foto yacu, turebe ya foto yacu. Urabona ko iyo utitonze ntago ibintu bikunda neza. Turahita tuza hano, noneho natangiriye neza kuguruka aha hano neza aha, ni ukwitonda. Hano natangiye kuguruka, duhite tuza dukore kuri ka kantu nanone ko hejuru, duhite tugaruka aha ngaha kuri iyi ngiyi, kuri ya foto yacu, duhite tuzamura neza gake tuyiburishe. Okay, noneho iringaniye neza cyane. Noneho reka duplayinge turebe icyavuyemo aha ngaha ibyo ari byo. Uri kubona ko rwose naje ndihagarara nk'uko bisanzwe. Okay, umuhungu ahise ahaguruka tayari, mpise mbura. Wabibonye neza cyane ko nabuze, ntagiye mu kirere. Ni uku rero bikorwamo, nta kundi bikorwamo, uku niko bikorwamo. Dukomeza kubibutsa gukora subscribe, gukora like, kugira ngo utundi tuntu tw'ubwenge tujye dukomeza kubageraho neza cyane, kandi murakoze kuba mwahisemo MK Hero Show. Sawa, murakoze, bye bye.